Bene data rero inshuti z'Imana bantu mutekereza ko muri ab'Imana yaremye, ndagira ngo muri uyu mwanya tubanze dusenga Imana kugira ngo Imana yacu tugire neza. Aribwo ngira ngo dukomeze mu kiganiro cyo kugira ngo twige ku rukundo rw'Imana ikunda umwana w'umuntu. Haleluya! Ijambo rirambwira ngo gukunda Imana, nta gukunda Imana utakunze mugenzi wawe. Ariko bene data kugira ngo tubanze turebe urukundo rw'Imana, nimureke tubanze dusenga Imana, tuyihamagare, tuyambaze muri uyu mugoroba. Kandi uyu mugoroba Imana irabana natwe. Haleluya! Imana iradukunda nshuti z'umusaraba. Rero bene data mureke dusenge. Uwiteka Mana yacigira neza, uri Imana y'amahoro kandi uri Imana y'urukundo. Twongeye kugushima Mana kuko wabanye natwe. Tugushimiye kuba turinze amasaha yatambutse y'igicamunsi. None tugejeje amasaha y'umugoroba tugiye kumukabaza Imana, turabigushimiye. Uwiteka nyiringa Imana, tukweretse abarwayi barwariye mu mpande z'isi z'igihugu cy'u Rwanda. Mana ubagirire neza, tukweretse ababyeyi bari kunda, abo bose mwami ubagirire neza muri aya masaha y'umugoroba. Reka data buja mwiza, natwe tugiye kwiga ijambo ryawe. Reka icyo tugiye kumva Mana ntigice hirya, ahubwo kinyure mu matwi giseruka mu mitima yacu. Witeka nyiringa Imana, komeza kudushyigikira no kutwubaka. Ibyo nibyo twambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Bene data rero twari turi mu kiganiro cy'urukundo rw'Imana. Haleluya! Gukunda Imana ni ahantu uzaba uri kumwe n'Imana nyine ukumva ko Imana uyifite mu biganza byawe. Haleluya! Iyo uri mu mbaraga z'Imana, iyo uri mu gukomeza kw'Imana, iyo uri mu gusenga Imana, yisenga uyishishikaye, usenga ufite intego, uvuga ngo Mana ndakwiringiye kandi niringiye neza n'urukundo rwawe. Haleluya! Ijambo rirambwira ngo ntawe uzamenya Uwiteka mu gihugu cyo mu ijuru ngatarageze ati ngatarabonye umunezero wa data mu gihugu cyo mu ijuru. Reka babwire turi kunezezwa n'ibyo mu isi, ariko ibyo mu isi nta mumaro bizatumarira. Abantu benshi baririrwa batubeze batubwiriza ubutumwa bwiza, bakacisha hirya bagacisha hino, ariko twakagombye kureba tukareba tugasenga Imana natwe ubwacu, tukabwira Imana ngo Mana warandemye kuba maze kundi mukanshyira kuri uyu musozi w'isi, none Mana wampaye ubwenge nkashishoza nkareba. Haleluya! Iyo wasenze Imana rero iraguhishurira byose, nawe ubwawe ukabyibonera. Benshi bakababwira ngo bari kugwanurira, bakakubwira ko bagwanurira ibitari byo, kandi nawe wagasenga Imana ahubwo ikaguha ibitekerezo byawe. Haleluya! Ijambo rero rirambwira ngo kubaha Imana nuko uzabanza kubaha mugenzi wawe. Wamara kubaha mugenzi wawe, wamara kumwubaha, icyo gihe nibwo uzaba wubashye Imana. Iyo wubashye Imana, Imana irakureba ikakunezerwa. Iyo wubashye Imana ugendana nayo. Iyo wubashye Imana mu mikorere yawe murabana. Iyo wubaha Imana mu byo uvuga byose mugendana n'ijambo ryawe. Haleluya! Bene data rero ikintu ndi kubisabira muri uyu munsi, hari benshi bari abakozi b'Imana, hari benshi barimo baryarya Imana, ariko mureka dusenga tutaryarya Imana. Gusenga utaryarya Imana ni ugukora iki? Nuko utazasenga uvuga ngo ngamije amafaranga, nuko utazasenga uvuga ngo ngamije amaturo. Ariko ibyo ni byo bintu byeze mu matorero. Reka mabwire nge ntabwo mbogamiye amatorero. Ari itorero rya mbere ni umutima wawe nshuti yanjye. Abantu barakushuka, barakujyana mu bintu, bakajya gupostinga ibintu, ibintu ngo twakoze iki. Ntabwo ibyo ari iby'ukuri. Iby'ukuri ni iby'umuhamagaro w'Imana uzabana mu mutima wawe, uzaba ufite mu byiringiro by'Uwiteka. Reka kubana n'Imana. Haleluya! Ijambo riranezeza rikambwira ngo reka mubwire ngo nimba ukunda umubiri wawe, uko ukunda umutima wawe, bari gukunda n'uwo mugenzi wawe. Haleluya! Ariko urukundo rwatuvuyemo bene data, twagashishikajwe n'iki? Twagashishikajwe n'umunezero wo kubona Imana. Haleluya! Reka mabwire ari igihe kizagera aha turi mu isi, turimo turahura n'ibitugerageza, turahura n'amakuba, turahura n'ibicanege, ariko ibyo bicanege ari uyu munsi bizarangira, twese dusigare turi bamwe. Ndababwiza ukuri bene data, ijambo riranezeza byo ugukunda Imana, kuko iyo wubashye Imana ukabana na data wo mu gihugu cyo mu ijuru, Imana irakunezera. Imana ikubona ibitangaza. Imana hari ibyo igenda ikubona. Kera nakoze umurimo w'Imana, hagace naho mu muhamya nakoze umurimo w'Imana, Satani arangwanya. Ariko reka mabwire, ubu ni mureka dukorera Imana twizeye, dukora Imana tuzi icyo
gukora mbabare na rwa kabiripe ariko imana irahari iragakiza ndabyizeye neza ko muri uyu mugoroba hari ikimana iri bumkorere rero bene data icyo mbisabira ni urukundo rw'Imana kandi mu rukundo rw'Imana ntabwo uzambwira ngo ukunda Imana utari gukunda abo yaremye gukunda Imana rero ni ukuba ubanza ugakunda bene so bawe muri uhuru benshi turahura wahura n'umuntu ati reka da uriya ni umuvumwe uriya ni umugwe uriya yari umusenzi uriya yari umukirisitu ariko aho wagiye ku mavi ngo usenge Imana ngo ubwire Imana ngo mbane mu gihugu cyo mwijuru ndakwinginze kugira ngo wongere umuhindure wongere umugarure mu itore yongere mu muriri yongere mu muvugabutumwa wimbitse haleluya iyo uri umuvugabutumwa wimbitse haleluya uvugana nta kikunika uvuga utanga ubuhamya uvuga ibyo wakubayeho ukavuga ibyo Uwiteka arimo gukorera ariko muri iyi minsi ya none turi gushimishwa n'ibyo turi kubona turi gushimishwa n'umudabagiro kandi umudabagiro wo mu isi njya mbwira abagenzi banjye nkababwira ati mureke mbabwire umudabagiro wo mu isi nta na kimwe watumarira umudabagiro wo mu isi ntacyo twawubonamo ariko uwo mu bwami bw'ijuru tuzabona imbaraga dusubire mu byiringirwa ariko twabanje kwizera Uwiteka haleluya nimureke twizere Imana bene data nicyo mbifuriza muri uyu mugoroba rero igihe kimwe nigeze njya gusengera abarwayi hano kwa muganga mu bitaro mu majyepfo ariko nabaye n'Imana icyo gihe Imana ikora imirimo n'ibitangaza ndabibona niyo mpamvu mbabwira ngo nimureke duhindukirire Imana bigishoboka kuko hari igihe uzabyifuza bitagishobotse ariko abazagushuka bakubwira ngo ibi n'ibi uzabyubahiriza jya nigeze mbwira abakristo ndababwira ngo mwebwe mufata bene so mukabagira ibivumwe kuri mwebwe mukavuga ngo ntabwo mwagemurira bene so hari abarwayi bari mu bitanda kwa muganga hari abarwaza barwaje abandi ntabwo utekereza mu mutima wawe uvuga ati Imana yamaye narahinze nejeje ibishyimbo reka neka 20 nzijyane kwa muganga ahubwo uravuga ngo nzazijyana mu rusengero urusengero nirwo wimitse imbere wakoreye Imana wubaha bagenzi bawe ese Imana niza kucesha Imana uzayibwira ko wabijyanye mu nzu yawe haleluya ntabwo kuko ari umurimo w'Imana ntabwo bivuga ngo ntuzagera ku barwayi ntabwo bivuga ngo ntuzagera ku bashuje ugomba kubageraho kuko niba Imana izaguheraho umugisha niba Imana izakwandikiraho urukundo rw'Imana ntabwo rero uzavuga ngo ushobora kuzafata umufuka w'ibiri 100 ukagenda ukawutanga naringeze ku biri 100 ukabifata ukajyana mu rusengero rw'Imana ukavuga ngo ugiye gutanga ituro ugiye gutanga icyacumi nshuti yanjye ntabwo abarwayi muturanye hari abaturanyi bawe ntabwo urafata 20 ngo uzijyane mu bitaro ngo ugende uha abarwayi ariko bene data iyo ubijyanye mu nzu y'Imana ukagenda ngo ugiye gutanga icyacumi itorero rizabifata ribigurira ariko ntabwo uzavuga ngo nunarangiza icyo gihe Imana izakwandika umugisha ndabyemera ariko izakwandikira umugisha nunava ugakora ibyaha Imana yo izabigenza ese wa mugisha uzaba wawukoreye ese bya bishyimbo wajyanye mu nzu y'Imana nibara itorero niriramuka ribikoreshe pasiteri akabikoresha kitagombye umurimo w'Imana kuko buriya gihe yashima umuntu ufata akavuga ngo jyewe niyemeje kuzagura amatara ari muri uru rusengero cyangwa niyemeje kuzagura umufuka uzubaka hano kuri iyi nkingi y'urusengero niyemeje kuzafata inuze amafaranga 2,000 nkagura umuriro haleluya uwo muntu azaba akoreye umugisha cyangwa akavuga ati jyewe nzagenda ngura umukeka abanyamasengesho bicareho cyangwa se kongera agahita atekereza iyo atekereje akabwira Imana ati Imana jya niheneye umurimo w'Imana ugomba gukora genda ugura intebe mu nzu y'Imana genda ugura umukeka mu nzu y'Imana umupasiteri naza avuga ijambo uvuga ati Imana yangire neza reka ngende ngura amazi nzanire pasiteri amwe icyo gihe kubera ko muzamwabonye uvugabutumwa akabigisha kurya umwuka wera mukamuha amazi yo kunywa icyo gihe Imana izakunezerwa kuko wabashije kumuha amazi yo kunywa ariko nurangiza ugaterura cya gifuka ntabwo wigeze ujya gusura abarwayi ntiwigeze ugira gute
ntiwasuye imbohe, ntiwasuye abarwayi. Imana izaguha umugisha gute kandi abo bantu bose muturanye? Nshuti z'Imana, icyo nababwiza mukuri mugomba kuzirikana, nimba mwumva yuko mugomba gukorera Imana, nimuyikorera mwizeye ko hari icyo Imana namwe ibakorera. Jye nyashima Imana nkayibwira ngo Mana, shimye umwuka w'amaye yo guhumeka, kubera yuko Mana iyo atabaho mba narapfuye naragiye, ariko muri uyu munsi wa none ndacyariho ndacyababwira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero ngomba kubabwira ni urukundo rw'Imana. Mu rukundo rw'Imana iyo wizeye Imana, Imana ikwereka urukundo rwayo. Nagiye muhura kenshi n'ibibazo n'intambara, nkahura nabyo, ariko narangiza nkabwira Imana ati Mana wo mu ijuru ndengera kandi mukundengera muri ibyo byose nabaga. Ntabwo nigeze ngira ishyaka n'umuhate byo kwikunda ngo nkunde umubiri wanjye, ahubwo nari mfite urukundo rw'Imana. Naragendaga nkagenda hose nkabunga nkatembera, ababyita gutembera cyangwa se kandi kuba ari ukubunga wabuze hepfo na ruguru. Rero iyo ibibazo byaje bikukatisha hano, bikakunyuza hano, bikagucisha hariya, bikagusubiza inyuma, ariko iyo uri kumwe n'Imana, Imana urahanyura ukahagenda, ariko Imana ikongera ikakugarura ikavuga ati mwana wanjye ndacyagushyigikiye umunsi ndabwenge kurya. Haleluya. Imana rero iyo yaguhaye ibyo kurya, nawe wibirya ngo ubyirye wenyine, bisangire na bagenzi bawe uvuga ati runaka ari mu bitaro, reka njya kumusura. Abandi mukavuga ati njyewe ntabwo nzajya gusura abarwayi. Ni wenda uzabe ntacyo kurya ufite, uzabwira Imana ngo Mana njyewe ntacyo kurya mfite, Mana urabibona, nta sabune mfite, nta mwenda wo kwambara mfite, ariko Mana ngiye gusura umurwayi wo kwa muganga, njyane ndeba abarwayi, nindangiza amasenge nigarukire mu rugo iwanjye. Icyo gihe Imana rero irakunezerwa, ikumva yuko ifite ibyiringiro kuri wowe. Haleluya. Ntabwo rero kubana n'Imana ntabwo ari ukuvuga ngo wakoze imirimo mu nzu y'Imana, ngo wakoze imirimo. Kuba mu nzu y'Imana ni byiza, ariko inzu y'Imana ya mbere ni uyu mutima wacu twikoreye, ni uyu mutima wacu dufite. Niryo jambo dukwiye kubwira Imana. Iyo uraho rero nshuti z'Imana, nimukomeze kubana n'Imana amasaha y'umugoroba. Imana ikomeze ibashyigikire, tuzongera ubutaha. Imana ibampere umugisha. Shalom shalom bene data. Ubuzima number 1.